Jewe bamfashe hasi barabagore jewe ndabiyamye ntage numuntu uje ndakaza none se fafa yari ari kukwambura ubusa ashaka iki kora yashaka kugira ngo turwane anyenza uso ko nari inkotanyiza zabagore zimuntu ni mama sameri kibuna ruko musaza wabatakimana jenga bagoma bakanura amazi urumba ramaze asaiva heba meri kibuno ako fashe hasi nararahunze njya muruko kukibangiye ndako none se nta kibuno bafite ntacho umwe nta kibuno gifite ni mama sameri kibuno No, batenga sadunda. Umwe nta kibuno afite. Ndavuga nti yibeshye ubwo niba yumva yise yankoze ho nurushye. N'umunota umwe gusa. Arebe imbere mu wawo gusa. Kuko nabavuye imbere bashaka hiki. Ngiye niba mvuga binyise bafashe hasi ntago ntagatoki ka kugira. Vava no no. No no warakaye pe. Yambujije gukara uwo munsi. Ntambuza kwambara. Najya kwambarira mu gikara kansangaye. None yagira sangara abantu. Benshi mu baci batanga ubuhamya nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina Favari yaje gusura Sadunda Sadu ya twishimye uburyo twakiriye mu rugo wawe nubwo byabaye imiserero ntago bikunda cyane ibintu byo kunungura bisaba kugira ngo ubanze umvugishe menyeshe kuri buze nanamenye uburyo mwakira use suko mfite umuntu umfashe utuntu hano ukaba wenda yakoze utuntu ku murongo yadushyize urabona hari aka kabisi karorera siyo bisaba wayo bava ntabwo ari buta urabagirana Yaratara ni ngombwa kukuba ahabaho siharenze hano oya nago mwirukanye ahubwo wenda najyango mwumvishe ko ari kugusuzugura wenda bitewe naho waturutse kandi ahuba naho hararenze naho haraka mwacyo saje hakabuca aza kuva abantu bashaka kugusigara ko uza mama niyanga gutahura mubwire Kera ko mukobwa ajyaga ajya gusura umusore ngo yamukore ko gato gusa gahita guma ko akavuga ati simva gahita guma Sadunda uratera Sadunda ubwo
Oya abako twese turabakobwa ariko tumbyemeze nk'abakobwa. Barasambaga kanze. Oya ko nyitwa yange ni ya gikobwa none subwo twagumana nka kumarira igikobwa. Baba kari kunera iso gikobwa. Niko. Ya gusa nyine ibyo nta kibazo kiba gihari. Nta n'umutima mubinge nigirira uko abahabaye kari akantu ka ko kugira ngo dusirereho nyine mereke ko nayo ibyo wakoze ari amakosa ariko nyine tumbye nta mutima mubi nigirira mani nakira abashyitsi kandi abona ko Imana yanyihereye ubuntu warunwe nakira abashyitsi tu none se Sadu kugira ngo ufate umwanzuro wo kubwira Vava ngo uzaza unsure mu rugo byari bimeze bite nkuko nabivuze kare Njene njaga mubona kwa nyina abapampe ari kumwe na nyina abapampe nyine ubu namubonye ntana handi ngeze mubona none se nyine kugira ngo muzahanga ha mu rugo urumva byo nyine nyine ukuntu byagenze cyangwa se ukuntu byagenze uko wabonye ko hari nari ngiye kumufata ya nagwe ntanubwo yarahaze noneho twese ubwacu turafanana twarafananaga namufanaga nawe akamfananye turafanana abastari barafanana wakina ya noneho njya kubona mbona aramamagaye nawe amamagaye nkuko twagusobanuriye kare ati turafanana ndagufanana bimeze gutya nshaka kugusura nakubonye aha ibiganiro wagiranye na mama w'abapampe cyarandyoheye ibintu nk'ibyo ndashaka ko dusu nkuko nundi wese yamvugisha akambwa akashaka kunsura akashaka nuko twabonana none nabwirani rero ngewe nk'aya masamba ndi home ube uzansura mu rugo nta kibazo mfite umukozi ntacyo bitwaye n'imyemere yanjye urayizi nta kibazo pe nyumva ntacyo bitwaye kuramize Vava n'umukristo n'umuntu muramubona n'umuntu rwose muramubona ko nta bintu nk'ibyo bari moto Vava aravuze ngo ni umukoraho ntata Ari ano gutebya wakira. Mvuze kera. Baba gukozeho wata. Byari urugero. Kera nyine ko byagendaga. Ubusa gukozeho. Wata. Ntabwo yankoraho ta. Sendi sarongo ngenda roga. Sarongo se wararoga. Sarongo se si umupfumu. Avura araroga. Si umupfumu se si akuvura akagwana. Akagwana uburozi bw'urukundo. Yumenye ko ngenda umukobwa wa sarongo. Reka. Uvuga mse wange. Kandi ko. Niko Vava. Hagize n'umuntu umuvuga nayo ngiye abashaka ngewe. Baba n'umuntu umuturage akora kaburimba umwe. Niba barabara ryose tujyayo tukagerayo tugasanga yatetse yato. Sadunda nge nibwo kwa mbere nkwakiriye aha ngaha ku Rugendo TV. Reka nge ndi kwifuza kumenya ubundi Sadunda ni muntu ki. Mba Sadunda ni umusore wujuje ibyangombwa by'abasore. Sibyo? Yego. Ikindi akaba umukobwa. Kambara imyenda y'abakobwa. Wujuje ibyangombwa by'abakobwa. Ni challenge. Challenge mita nshyira mu bantu ariko mba kugira imisatsi ya kumago nyine my intro the sister of the sisters umushuwa bashu Sadunda mushiki wabo ya nyivuga gutyo ngo ni mushiki wabo murahita mubyumva nge ndumuhungu mfite ubwami asa nivuga icyongereza nakizi koko nzi ikinyarwanda mfite ya mfite ubwanwa mfite umutwe mfite amaguru murabibona mabapa nako imbogo ya imboga aba yansekeje wa kintu noneho ariko uguru kumurota ndi kumurota ya kintu ariko njyewe ngira behaviors z'abakobwa mfite imyitwarire y'abakobwa wabibonye hano wenda nanakwereka mu nzu hose nta myenda yakigabo ngira ni imyenda ya kigore ya gikobwa gusa yego niyambara gutya gusa abandi bahungu iyo babonye wambaye agakanzu k'abakobwa ntabwo bagutuka aya ntabwo bantu kobwa baranereta baranereta ari benshi kuko byaje ryari kugira ngo utangire kubyiyumvamo byaje kera ahubwo kubigaragaza byaje ryari bigaragaza bije vuba ariko ngiye byari kera kuko Sadunda nakuriye mu buzima bwa gikobwa nkina n'imikino ya gikobwa ubwo wasanga mama wawe yarakwambikaga n'utuzibaho tw'abakobwa cyane kuko nk'abantu ba kera b'abanyacyaro nta makabutura twambaraga ubwo wafataga igipira cya so cyangwa cyanyu ku kirekire akaba ari cyo wambara n'ibiboko noneho nyitangira kwiga
primeri mwanabaraga imyenda ya gihugu ko bamfatiraga muri muri nuza gihugu ya none hariko najya mu mikino njya gukina n'abakobwa najya no kwicanisha n'abakobwa ibintu byose na muhungu twabaga turi kumwe so niyo mpamvu byagiye bikura usanga no muri kaminuza birakomeza bese nahantu namwe nigize muri ano muhungu kuvuga ko wenda nafata imyemberere ye cyangwa se ya migendere yabo cyangwa se ngo nkore nk'uko bakora no ngo ngiye nakomeje gukora gikobwa nibyo nkora byose nibya gikobwa so abantu rero babyita ukundi kuntu akabyita ubutinganyi akabyita amazina atanabaho yego ariko biriya ntawe tuba twaganire ngo mbimubwire oya ntawe tuba twaganire ngo mbimubwire ngo mubwire ko ari byo ahubwo wenda imyambarire yanjye cyangwa se imyitwarire yanjye bahita banyita ikizina niyo mpamvu naje kugushaka kugira ngo ababyibaza bafite amatsiko ya Sadunda ninde babashe kuba babisobanukira Sadunda uwariwe my fame is njye ndundu ndu umuhungu kobwa uri umuhungu kobwa ufite ibitsina bibiri oya mfite igitsina ngo kwa mfite imboro n'amabya nigize mvuga gitubase oya n'umukobwa gute n'umukobwa kuko mfite imyitwarire ya gikobwa kuko n'amabere ufite nyine mfite imyitwarire yabo nge nakwikonojije imyitwarire y'iboro za gihungu ariko nkaba nitwara gikobwa kandi ibyo ntago ntago wabinziza ufite imari z'abahungu imari z'abahungu gusa nyine izo mari ntabwo zikora z'abakobwa ngo nizibatwaje oya nyine nagwe izo ni iza nyine z'abakobwa ariko impamvu mari wakinuwe ndatebye nasereka nkwere nafite imari idakora sincyuka ko sindongorana ntabwo nkora nyine iyo mari siyikora tuni babona abona abikora ndabizi ko ntabikora kavuga ngo ntabikora ugahita uvuga ngo ako papa amaka bizu kasire uya kwasire wakino ndabyanga akazi kwitama ato bizu kasire tatumeze te reka nukwereke reka nkwereke reba hano nyine vako ndabyanga reba nyine reba hano nago mubwiye ngo ubikore reba nago mubwiye ngo ubikore no nzana ururimi ngo reba nyine nago mubwiye ngo ubikore nge ndi kukwereka utu bizu kwasire wakino nukuri no uzanuririmo uya nyine uri kumwe n'umubebe nk'uko turi kumwe reka genda bite nyine ukaza n'umubebe muri kumwe reka reka njye byo gusomana ntabwo dusomana ariko se fafa ntabwo dusomana wacyo nyine no Dore ba bikomeye ntabwo byoroshye imana ntabwo byoroshye ya se nyine kuba burigishwe Okay, Sadunda nuwo wakino. Eh none se Sadu. Eh mu mikurire yawe ukiri umwana. Ayo ntabwo ateretaga abakobwa. Tuvuga kwa kundi we no muri secondaire barize secondaire. Secondaire warize? Se bajya kaminuza utarize secondaire. Wize na kaminuza? Eh. Ubu ntabyo yatubwiye. Nabivuze. Nabikubwiye. Ahubwo ntabwo wabyumvise. So nyine nyiga. Kuko akenshi na kenshi nyijya muri Troncom nigaga mbodinga mbamo no muri upper level naho nigaga mbamo noneho wasangaga kubana n'abatipe byarangoye ariko mu kigo mbisabye banga kubyumva wasabye nasabye mu kigo kugira ngo njye kubana n'abakobwa ujye muri doro z'abakobwa banga kubyumva aravuga bati nta mahano ntago bibaho ntago bishoboka banjyana no kwa mugabo kumpimisha babona diki ntikora kuba afite nyine iyo myemerere y'ababebi y'abaganga babona nyine afite imyemerere y'abakobwa hanyuma babonye idakora bashaka kubyemeramo ariko nanone barashidikanya avuga ati wenda azaturongorera abana azabamara noneho ndangije ndavuga ni rero ntago niyumvamo batipe rwose tuzaduhurira muntu uza cyanjye kwiga ndi esikoringa bahita bansabira njya harabaha mu bigo barabiza ahantu petrona abari harara ntagarana n'abajama ariko harana nabo hafi yabo haba hari n'andi mazu nyine bampa inzu yanjye yo kubamo bamo njyenyine so gusa abakobwa twaba turi mu masomo
oya ntago bansanzemo ahubwo twabaga turi mu masomo ugasanga ndi kumwe n'abakobwa imikino yose ndi kumwe n'abakobwa utuntu twose ndi kumwe n'abakobwa ariko twajya kuryama muri dormitory ntajye kwanje nandi bakajye kwawe ngeze muri kaminuza nagize amahirwe nigira kuri Cabrusse noneho ba nkodesha inzu hanze hanze y'ikigo so mbanamo n'abakobwa batatu munzu munzu imwe n'abakobwa batatu kandi nta kintu habe na kimwe rwose kigeze kibaho ntanamuhamagara wenda kuri kamera aho buhamye buryo twabana muri kaminuza wize ibiki muri kaminuza nize medicine ubu ngubu kuba nararangije aka kaminuza ariko nabo nayirangije neza bakinwe kuko nize umwaka umwe gusa uhita urivamo ntabwo narivuyemo yaba utuntu tw'utubaza ukuntu amafara arabura ubundi mba ndabiretse ariko ubu ngubu aba baby tuhurira ahantu ma pisine urabizi ko umukobwa yamaze kwambara nako koga yambaye za bikini nanjye nizomba nambaye nyine hanyuma duhita tujyana mu byumba baba bari kwisigiramo no kwambariramo tukambara nkabona ibi bituba byabo nawe akabona diki yajya ariko ntihaguruke niyo babona rwose reka da nkabona wa tugasilayinga tukamara gusilayinga tugataha ni ukuvuga ko sado ndayibereyeho wakina ubu se ababyeyi bawe babonye umeze gutya iyo babibonye tuziba rero nta muntu utari umubyeyi abantu aho guhimbaza ngo abantu bose iyo babonye bimeze gutya ngewe cyane cyane ingize ikibazo ku babyeyi bawe kuko buriya umubyeyi impamvu nafokasinga ku babyeyi nahereye kare nkubwira ko ari ibintu byatangiye nkivuka kandi umuntu mfite imyaka myinshi ndashaje so umuntu aravuka akajya mu rugendo rwo gukura aho hose uri kumwe n'ababyeyi kandi baba bakubona so bagera rero bakabyakira rubageze aho nabo barabyakira so ahubwo wenda babyamurenze urafite icyo yenda kuvuga mama papa ejo bundi siyanyanditse siyanyambitse ipantaro so nariyo nambaye ngo uwo kwambara akazibaho yaremeye ajya kugura ipantaro araza n'ibitenge aranyambika api umeza kwibera aho gutya none se ubwo y'abantu bakubona umeze gutya akakwita umukobwa kandi uri umusore biragushimisha cyangwa biragushimisha biranshimisha ahubwo inyise umusore nibwo bimbabaza inyise umusore nibyo bimbabaza ahubwo byaruta ukanyita cyabakobwa aho kugira ngo unyite umusore kuko inyise umu baby yangwa se umukobwa aho nibwo numva turi mu mujyi umwe ya vava amen ubu se warebye abasore bose b'i Kigali uravuga ati uyu nguyu ni wowe inshuti yanjye nyine rega ntari birya sadunda ntabwo kubwiye se ariko baba nawe urari kwiga ubu cyangwa ubonye ari kurya hita uravuga ati reka nze mwikundishwa dukomeze duhitingane none se kubizi kuko mwese muri kuba abastari nta n'umuntu wariye hiti kundusha nyine njye nkunda abantu bose ndabakunda usibye ko nyine kuba intanga mu mujyi biba bingoye nkavuga ni wenda umwaka uyu n'uyu amezi ya n'aya nzaza mpabe ariko aya mezi reka mbe ndi mu cyaro bitewe nyine n'ibyo ndi gukora cyangwa bitewe n'uko nta bushobozi ndabona bwo kuza kuba mu mujyi nabyo umuntu agenda abirebaho ubwo nasanze ntame ejo bundi yakoze ikiganiro nabona Sandrine baba bambihirije bamvangiye njyewe baba mvangiye reka kuba mu cyaro ubundi utiriwe witeza ibibazo mu mazu y'i Kigali ubona nta bushobozi ufite wajya mu cyaro noneho hari byinshi byo gukora mu cyaro byazaguhesha yanze i Kigali mu gihe runaka rero biriya ngo amoni ngo yahamagaye ngo samu ngo aramubwira ngo faratina ngo njyewe ngo nivanze muri famili yiwe ngo ibiki n'ibiki bagakora ikiganiro bakamvugaho njyewe nta kintu nigeze mvuga kitari cyo kandi njye bari abagore ndanabiyamye niba bumva bashaka amahoro bakaba
urumva bashaka kwibeshaho ngiye ndabiyamye bafasha si guhamagara Sam kibaye cyose Sam nabo aragatebi wabo ngo aragatoke ngo nakajumbo nge nakajyagira abantu bashaka kunsembo nta kintu nakimwe navuze kitigeze kuba cyo akabyeri bizajya bishira nge mbasabye mbabazi niba bashaka ko musaza wabo areka ku manager ahana mone yahuye niho habye kuba bari no kumushuka bo bumva yuko ata manager nze n'ibyo byabanezeze bakumva banishimye wenda babuze ibuno akajya babibona babuze ibuno wenda ikibuno akajya cyaza cyamera kumva aramutsa ndetse bapima nk'ibiri ijana cyangwa babuze ibuno bakajya babimera aramutsa ndetse nta kintu kimwe bibi ariko mama ya managing ari sadunda ya managing nta muntu n'umwe aho ngeze uta managing ngiye rero bari abagore bajya bicara muri gift bakora akazi bashinzwe batakora bakareka kuri guhamagara Samu ngo Valentina ngo yavuze ibi yavuze ibi ambwira ngo meze ngo ngo Edward bamuriki nawe meze nka Sampara none Mwana wari ngo nabivuga ngo amone nengo kabarangu navuze nabi navuze nabi si uba wamamagaye uko amagaye ndi witaba ndiye wajya kunzenura kanyambura ubusa mvuze nti ari kubundi ufite ikibazo mu mutwe cyangwa uri kigoryi wababara kandi uri kunyambura ubusa uki atareba musaza wako cyo atareba ikintu kiba cyatumye vava avuga ngo bimeze gutya ahubwo akavuga ngo ngiye ngo ninjiye ngo muri famiye yiwe ese ubundi ko batareka basaje bakajya muri limbo bakantuma ngo ngiye barabagore ndabi yamye n'abanyarwanda bose bari kubireba ngiye we basabye imbabazi yanyambuye ubusa ashaka ngo turwane nta kindi yabikoreye ariko ndabimenya ko ashaka ngo turwane ndamwihorera ko namuhaye amahoro kucyabuze umunyarwanda amahoro ngiye we nabwiye Samuni Samu ntuzankangayikire ariko ntangazwa nuko n'ubundi bakimushyiraho pressure Nakibana nabo. None se yakwambuye ubusa. Ndi gukara baraza mbusa gukaraba. Mu bantu b'inyamashake ngo twese turi kimwe ngo tumeze nka Edward Bamporiki. Edward Bamporiki ruswa yariye ni yasubiye. Kano umunsi ndacyabisubiramo. Edward Bamporiki ni umugabo mu rugo rwe. Nta n'umuntu utari warya ruswa muri iki gihugu nabo barayibuze ngo bayirya kuko wabageza hiri. Urumva. Ngiye mbasabye imbabazi. Bari abagore sinda katoki wose nakajumbi wabo mbahaye gasopo. Na musaza wabo nawe. Baramubwira ngo nandike ndabizi ubundi bazumva bafite ahora ruko atakimanajinga ashatse yandika akandika ntago nzabura umuntu manajinga baramushuka none se vaba mugani wa president ngo abande hanzwa babeshe umushatse gutaba akabanza bakamubuza arabashuka nawe rero baramushuka bura baramushuka kandi yanazi bajye mutwiturana hasi baramushutse baramushuka bumva nyine bazamera ikibuno bakumva zapimbira umushubi morere akimanajinga baramukoreza baramukoreza Ashinguke. Atazagira umugore ngiye kwitunda na hasi. Nabimurire wakiye. Ese mama, wari uri muri dusha araza arakwambura. Yambujije gukara uwo munsi. Kambuza kwambara. Najya kwambarira mu gikara kansangaye. None yagera sangara abantu. Akakirifone. Nambarira ikariso mu gikari, nambarira akora mu gikari. None wana mwana gane nambarira mu cyumba arahita nshikuza. None najya kwambarira hanze. Akaza kicara ku buriri. Noneho nyine nitwikira agasharupe ndi kwisinga amavuta akajya yegura akagasharupe akarunguruka noneho nange ndakeseka kuko nabonaga n'imvuga turi mu Rwanda ariko nayo baho umuntu wabivuze nta muntu wese mbibwira ariko natangajwe nuko Sandrine abimbajije ninsobanura uko byagenze amone bimubabaze ngo ngiye ngo ninjiye ngo mu buzima ngo bwa bashiki be naramaze navuze ibyo Sandrine yambajije mvuga ibyabaye ntago navuze ibitabaye niba ndashaka kumanajinga agendera mu kwa kwabashiki be yumva amagambo y'ushiki arorere ngiye ntago nabura umuntu umanajinga ngiye bava none se no kuwe niba mushiki we yavuze ngo ngiye ngo meze nka Edward Bamporiki nkavuga ngo nawe meze nka Saka kucya bijyamo bakurikije ibyo basinye twagiye turasinya kwa notary dusinya nko ku mapavuro nk'ibihumbi bitatu wagira ngo nawe kurira indege njyewe bamfashe hasi bari abagore njyewe ndabiyamye ntage n'umuntu ujya undakazayo yarari kukwambura ubusa ashaka iki niba ari byamagambo se bavuze ngo ndatwitaga bari byarebaga ndabizi kuri yashaka kugira ngo turwane anyenza uzi ukuntu ari inkotanyi z'abagore z'imbuto byaje kurangira ute niba basamera ikibuno ari uko musaza wabo atakimanajinga bagoma bakanura amaso murumba aramaze bakanuye amaso kuri Valentina musaza wabo mwe bangwa amayisi nduru ziravuga niba ngwa amayi mukungu nduru ziravuga Asa bahiba meri kibuno ako fashi hasi nararahunze njya mu rugo kugirangiye ndaho Nase nta kibuno bafite Ntacho Umwe nta kibuno agira niba ndo kazamera kibuno ari kubera yuko ari kubera ko yatesheje Samu Nono batenga sadunda Umwe nta kibuno afite Nta kibuno afite nubwo ari ariko nta
Nyine naramwihoreye aragomaratonga na mahirwe nari mfite hari umusaza w'inyamasheke uba mu icyo gipangu. Ndavuga nti yibeshye ubwo niba yumva yise yankuzeho n'urushye n'umunota umwe gusa. Arebe biramuba gusa. Noneho nyine kubera ko bazi ko leta nyine yumva ukuri aravuga ati niturwana nkamukubita sibyo ko atanankubita ngiye mama papi na muzingazinga. Ubundi nge naramwubashye arebe umuba kugura. Ako ngaratwitamye ngaretse vava wamuzingazi umva niba bumva bigize bakumva bashaka amahoro bamfashe hasi cyangwa yishiremwe ya magariso yambara ngo dizamini ahagarare hariya ngewe ambwira icyo ashaka muhangana kujya birwa magarasa bamubuza amahoro kubera iki ko nabavuye imbere bashaka hiki ngiye niba bumva bigize bamfashe hasi kirango ntagatokika vava no warakaye pe ngiye urasa mu yoko siganira ngo bamuhamage ngo bambuge gutyo Niba siko atigeze mbuza kwambara zahagarara hari ubundi kuki atajyara ngo avuge Sam niwe yabonye mbasabye imbabazi bajye bamamagara cyangwa barorere niwe musaza wabo nawe muhaye uburenganzira bwose aza managinga kuko azaho yankuye naho ngeze amanajinga azi yuko hari cyazajya ntazamanajinga yitwaje amagambo yabashiki be bashaka buri kintu cyose cyatuma musaza wabo areka kumanajinga kandi ngiye musaza batamanajinze nta kibazo nagira wenda nibyo byatuma babyibuha bakamera ikibuno anteke ntabwo mbuze manajinga kuko ntazaho ndi ntazi cyo nariye ntazi nahondi ntago ro kumanajingwa na moni samu birwa mubuza amahoro bwacyo bakoze ikiganiro ndakosikana ni samu bamuhamagaye ngo vava yavuze namaze navuze ibyo yavuze nago navuze ibyo atavuze navuze ibiri ukuri sinavuze ibinyoma ya vava ihangane bibaho ugomba kubyihanganira vava waje kigali ngufite indirimbo nshyashya mfite indirimbo nyine y'Roma nubwo nibyo byirwa bibabasa bibashorogotora nibabona yasohotse bakumva ngo ni musaza wabangashije noneho nawe urabakira bareke bari abaswita vuga indirimbo yawe ubasabye imbabazi uzongera numve Sam yakoze ikiganiro ngo bamuhamagaye umfite ikibazo agiye hari muri riba ndege nangu uhagaraye mu kibuga dukubitane unesha undataye ose bamukubita yewe Aho kwa mosi yahuye Yageza maye bana ragakenye neza narangiza ngamwere kamberaka Ubere kakam None rero ngo barashukuye ngo naravuze ngo ni igicucu atari igicucu ni igici kwa ni kigorye umuntu umugore yambara umuntu busa azi gucya kinyereho nabari cyakenyera nzabivuga nzari ndamujya mukuzemo bivu namwe nushako nibe no mu mwoyo hose urunguke maze njye n'icyo ngunguke Amwabane mwe koko mwaretse vava ko ari cyane kiza koko kibera mu cyari nyamasheke mwaretse vava ko nge bambwire barabaskwita mbaskwita uri munsi ngo bagamagara sa ngo mukabwa wawe ngo yavuze gutya namaze naramuge nurukunyita urukunyita Edward bamariki wowe uri sankara wowe nuswa yari yani yasini yasko ubira mba sango ninjire muri famiye naye ndiye kucya kareba ahantu byatutse akagashigikira bari yabagore akareba ati Valentina niba yavuze ibiye bivuze ati kucya tamenye ukuri bareke kumushuba reka tujye kwirira turanisuye vava ihangane none se vava basabye imbabazi bafashe hasi gewe vava indirimbo yawe bayita ngo Iroma turirimbiraho gato
Iroma. Iro, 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 iroma. Iroma. Ni Mungu aroya data. Isi ni biyusuye ni byadata. Ayoboye imigabane yose igiye igisisi. Yitahira Iroma. Mungu aroya data. Iroma. Ni Mungu aroya data. Wow. Ni wadiyo na video? Odiyo na video? Nabanjije kuyishyira itagaragara n'umuntu wo muri Amerika bari wamfashije ndayikora nyine ubwo rero bakajya banguma banyishyura za uzayikorera amashusho uzagi kibeho bikindi biki nagiye cyo mukore subscribe nasheye kuri darimbox subscribe share na comment yes pora mujye mubwira musaza mu kinyarwanda muze papa buriya turamukunda cyane turanamwemera mu Rwanda mujye mumubwira mu mucyongereza mumubwire nta umuntu uri mu Rwanda wakoze ku ikanzu yawe aho hafi ukuntu bigerageze mu cyongereza ntago mbese mufasha uvuga ngo hari umuntu uri mu Rwanda wakoze ku ikanzu yawe there is the one who is in Rwanda who touched do you work to your address you papa nagerageza wakini Ya, ya, shutira kuzuri yandu TV, turashimwe mwese mwakurikiye iki kiganiro twagiranaga na Vavandetse na Sadunda. Kwari kwabasuye Sadunda mu rugo, ngendikamana Eribe yandi kamera ndi kumwe na Claude cha mvurira guye.